kuko Yesu ajya afata umunuko akawuhindura guhumura. Imana ishimwe cyane. Uwari wapfuye arazuka, arangije ategeka bamuhambiriye ubwabo baze. Hari abantu bahambiriye amasezerano yawe, hari abantu bahambiriye ibisubizo byawe, hari abantu bahambiriye iterambere ryawe, hari abantu bahambiriye mariage yawe, hari abantu bahambiriye akazi kawe. Uwiteka uyu munsi agiye gutegeka baze ku buzima bwawe, baze guhambura ibyo bahambiye kuri wowe. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Yo, haleluya, haleluya, haleluya. Ndumva imbaraga z'umwuka zisa no kunyuzura, ndumva imbaraga zo kubohora no gukiza zisa no kuza ku buzima bwanjye. Imana ishimwe cyane wowe unkurikiye ko hari ibohoka ugiye kubohoka mu izina rya Yesu. Yesu yabisobanuye neza, aratubwira ngo ni njyewe buye ryanzwe. Haleluya. Ariko ku Mana, haleluya, ni njye watoranyijwe. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe cyane. Imana ibampera umugisha cyane. Bavuga ngo gukora kw'Imana ni kugira itangiriro, ni kugira n'iherezo. Ariko reka dusenge, dutabaze iyashyizeho kugira neza n'ubutabazi bwayo ku buzima bwacu. Mana, duciye bugufi mu mitima yacu kugira ngo ushyirwe hejuru. Ukuboko kwawe kurekure kandi kugari kudutwikire kubw'amaraso ndetse n'isezerano wasezeranije abakwizera bose ngo rize kubana natwe. Iri jambo rigiye kuvugirwa hari b'inkomezi kandi ribe gukora kwisezerano no gusohoza ibyo wavuganye natwe n'ibyo wadusezeranyije ukiri mu isi kugeza n'uyu munsi uri mu ijuru. Amen, amen, amen. Haleluya, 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 haleluya. Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe bene data. Haleluya. Uyu munsi wa none hari ikintu ngira ngo mvuge ku buzima bwawe. Ndavuga Imana ikiza, ndavuga Imana isubiza, ndavuga Imana itabara, ndavuga Imana irengera, ndavuga Imana ihindura amateka, amazina mabi agahinduka kuba mu meza. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Nukuri abari indaya bagahindukamo abavuga butumwa, abaririmbye beza, abari ibisambo dopide seseko etobi. Haleluya. Abari ibisambo bagahindukamwe abana b'intangarugero. Leta ikabagirira icyizere ikabaha akazi bakicara mu biro. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndavuga Yesu wakijije abarwayi. Amen. Ndavuga Yesu wazuye Lazaro ubwo byari byanze byananiranye. Haleluya. Ngo ndetse ngo yari amaze aka gatatu ngo ku munsi wa kane niho Yesu yagaragaye. Barangije baravuga ngo aranuka uyu munsi. Aranuka tubireke. Ariko Yesu arategeka ngo niba, haleluya, niba mwereke. Haleluya. Kuko Yesu ajya afata umunuko akawuhindura guhumura. Imana ishimwe cyane. Uwari wapfuye arazuka, arangije ategeka bamuhambiriye ubwabo baze. Hari abantu bahambiriye amasezerano yawe, hari abantu bahambiriye ibisubizo byawe, hari abantu bahambiriye iterambere ryawe, hari abantu bahambiriye mariage yawe, hari abantu bahambiriye akazi kawe. Uwiteka uyu munsi agiye gutegeka baze ku buzima bwawe, baze guhambura ibyo bahambiye kuri wowe. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Yo, haleluya, haleluya, haleluya. Ndumva imbaraga z'umwuka zisa no kunyuzura, ndumva imbaraga zo kubohora no gukiza zisa no kuza ku buzima bwanjye. Imana ishimwe cyane wowe unkurikiye ko hari ibohoka ugiye kubohoka mu izina rya Yesu. Yesu yabisobanuye neza, aratubwira ngo ni njyewe buye ryanzwe. Haleluya. Ariko ku Mana, haleluya, ni njye watoranyijwe. Habizo bacurishije umutima mubi, habizo bacurishije kukwanga, habizarizo zose dose deswe, nibyo ntacyo zizagutwara. Icy'ingenzi nuko wavuganye n'Imana gusa. Icy'ingenzi nuko wasenze Imana ibohora, ibabarira, ikiza. Haleluya. Ngo ikiza karande. Amen. Ngo niyo ivanaho ikigoyi cyo.
haleluya, niyo ivanaho amarozi, yaba ari amagini bakoherejeho, yaba ari ibiheko batumye, yaba ari karande runaka bashyize kuri wowe, izo zose ngo ibasha kubohora, igategeka kubaho, igategeka kurama, igategeka kwaguka, igategeka gutera imbere, igategeka kwamamara. Haleluya, haleluya, icyubahiro cy'Imana kikazamuka. Uko niko Imana ikora, uko niko Imana itegeka, uko niko Imana isohoza kandi ishyigikira abo yasezeranije. Ndagira ngo dusengane kuri uyu mwanya. Nturebe ko urugo rwakunaniye, oya, haracyari amahirwe yanyuma Imana izanye ku buzima bwawe bwo kugira ngo utere imbere kandi ugere ku cyo Imana yavuganye nawe. Haracyari andi mahirwe ya kabiri Imana igaruye kuri wowe, kuko iguhaye kwaguka no gutera imbere. Haracyari andi mahirwe ya kabiri Imana izanye kuri wowe. Nubwo wabonaga byanze, Imana igiye kuguhereza kwigisha abana ndetse basoze mu izina rya Yesu Kristo. Haracyari andi mahirwe Imana izanye kuri wowe, nuko ibasha kuguha kwambara ukambika ndetse n'abandi. Haracyari andi mahirwe, naho haba hariho gusonza, Imana ibasha guhembura. Haleluya, Imana ibasha guhembura abashonji, irangiza ikagutambutsa, ikaguha kugubwa neza. Wireba imbaraga z'abakwanga n'abakurwanya, kubera ko hejuru yabo hari Imana ishoboye byose kandi yururuwe no kugutabara. Imana ishimwe cyane. Reka tuzamuke dusenge, reka tuzamuke twunginga Imana yongereze ku buzima bwacu, ngo ibasha gukora cyane ibiruta twebwe ibyo dusaba. Hari igihe uvuga ati Imana impaye icyo kurya kubera ko ushonje, byaba bihagije, ariko Imana ikabona ko atari ibyo gusa, ikaguha n'inzu. Muri firingi Imana iduhereza kugira ngo dufiringe umwuka wera, ibasha kunesha, ibasha gutsinda gukora ku mwijima ndetse n'ukwa Satani, ibasha kwicaza ibyemezo n'imyanzuro y'abanzi bacu kugira ngo igaragaze ubutwari bwayo, ndetse yanga ko dukorwa n'isoni kubw'uko twayivuze neza tukayamamaza neza. Hari amaturo watuye ubishaka, hari ayo witanze utanabiteguye, ariko nkubwire ngo iyi ni isaha ahawe agaciro n'Imana. Urupfu rwari rugusatire rwegereye inyuma kure cyane, abarozi bari bakumereye nabi bagiye kunanirwa, impfu zari zikuri bugufi zigiye gusubira inyuma, akira kwaguka topine de so de se santo etotai. Nibyo ndimo ndabibona ko ugiye kwambuka uyu mwaka mu izina rya Yesu rikomeye. Ugiye kwambuka mu izina rya Yesu Kristo, ugiye kwinjira mu masezerano yawe, ugiye kubona gukora kw'Imana, ugiye kubona imbaraga z'umwijima zisenyuka, ugiye kubona ibitare bimeneka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndimo ndabona gusubizwa mu imbaraga, ndimo ndabona kwibukwa, ndimo ndabona ubutabazi. Nyemera uca bugufi mu mutima wawe, wongera ubwira Imana ngo Mana, kaze ku buzima bwanjye, kaze mu mibereho yanjye, kaze mu kazi kanjye, kaze mu rubyaro rwanjye, kaze ku mugabo wanjye, kaze ku mugore wanjye, kaze mu kazi kanjye ka buri munsi, kaze buri kimwe. Haleluya. Hari icyo Imana igiye kugufungurira, hari icyo Imana igiye kugukorera. Ese waba ufite kwizera cyangwa warucitse intege? Nibiki byari bigusubije inyuma? Ni ubukene se? Ni urubyaro rwabuze? Ni mariage yatinze? Ni ugupfusha kwabaye kwinshi? Ese ni ingorane? Ni akazi kahagaze? Ese ni abaguhereza uburenganzira byananiranye? Ariko tumbira Yesu wenyine, niwe gisubizo ku buzima bwawe, kandi agiye guhagurutsa imbaraga, agiye guhagurutsa ubushobozi, agiye guhagurutsa ubutabazi niwamwizera. Kuko ijambo ryarambwiye ngo haleluya, ngo kwizera gusa, haleluya, ngo ni inkingi idufasha kwambuka. Haleluya. Ni inkingi idufasha kwakira, ni inkingi idufasha kugera mu izina rya Yesu Kristo. Mana, ndagushimye kuri mwiza kandi ubereye abagutegereje igisubizo kizima. Nibyo wabwiye Kurongo, nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize. Hari ibyo ubasha kuringaniza ku buzima bwacu, hari ibyo ubasha kuringaniza ku mibereho yacu, hari ibyo ubasha kuringaniza mu cyerekezo turimo gucamo, hari ibyo ubasha kuringaniza muri famiye, hari ibyo ubasha kuringaniza mu ngo, hari ibyo ubasha kuringaniza mu mashuri, hari ibyo ubasha kuringaniza mu iterambere.
icyo twagusabye kigasohora, kandi kigasohora nta ngingimira. Niyo mpamvu twizeye amasezerano waduhaye, kandi twiringiye ijambo ryawe uvugana natwe uko bukeye n'uko bwije. Nawe ufashijwe n'ibiciye mu kanwa k'umuhanuzi, Imana ihamagaye ku buzima bwawe, akira gukira mu izina rya Yesu, akira kwaguka, akira gutsinda tobeleto etosi dese santo etokeri. Nibyo akira izi imbaraga z'umwuka wera, akira gutwikirwa n'amaraso ya Yesu Kristo, akira kugera aho abanzi bawe barwanyije, akira kugera mu bisubizo abantu batakiraga, kandi akiriye inkuru nziza ivuye ku mwami. Nibyo zebene totalabide se santo etotayi. Ndagushimye kuri mwiza, kandi ukaba ubereye mwiza bagutegereje uhereye none n'ibihe byose. Yesu urakoze. Amen, amen, amen. Nawe vuga amena ku buzima bwawe, kuko ari inkuru nziza ikingutse kuri wowe. Vuga amena mu rugo rwawe, kuko ari amahoro akingutse muri rwo. Avuga amena mu kazi ukora, kuko ari amena isohoye muri ko. Nibyo vuga ngo shalom shalom, kuko ari amahoro Imana igukinguriye ku buzima bwawe, kandi mwakire kwambuka no gutambuka no kunesha no gutsinda.